Nk'uko mwagiye mubinsaba rero, aha ngaha ngiye kubereka uko wategura inkoko wibereye iwawe, wifashishije bimwe mu birungo byoroshye kandi biboneka. Akaba ari rya funguro rero bamwe mwagorwaga no guteka inkoko, ukaba wasobanukirwa aka kanya rero nk'uko mubireba. Ibirungo mfite imbere yanjye ni seleri, tungurusumu, ibitunguru bibiri, tangawizi, twifashishe tungurusumu ndetse na pavuro. Mu birungo by'ifu ndaza gukoresha onga yo mu nkoko, nifashishe black pepper, deni na soya sauce. Ntuze gucikwa rero, ibi birungo turabikatakatamo uduce duce, tubishyire hamwe tubisye cyangwa se tubisekure bitewe n'igikoresho ukoresha, hanyuma tuze kubivanga n'inkoko kugira ngo bibashe kwinjira mu nkoko neza. Twamaze kubigezamo rero ibi mureba, ndi kugerageza kugira ngo ngewe bize kuba binoze cyangwa se byivanze, kugira ngo bimanze bishye neza, manze mbitegure ukwabyo. Ni za tungurusumu ndetse na sereri nazo mumaze kuzisya cyangwa se kuzisekura, ntabwo byanoga nk'ibyo muri blender, ariko biragerageza. Kandi nanone ugereranyije n'ibi biri mu isafuriya ninza kubihuza, biraza kwivanga. Kandi nanone uko nshaka guteka inkoko yanjye biraza kwinjiramo neza. Yes. Noneho nabyo twagira ute, twabivanga kugira ngo bise nk'aho bibyara isosi ingana, cyangwa se byinjiranemo, kugira ngo ninza kubirungira icyarimwe bibe bigize ute, biba ari nk'ikirungo cyabaye kimwe ariko gikubiyemo iki ibirungo byose. Yes, impamvu nakoze byinshi, natetse inkoko ebyiri. Yes, niyo mpamvu ndi kugira ngo rero bitaza kubamo bike. Niyo mpamvu nuba watetse inkoko imwe uzakoresha bikeya, ntabwo ari ngombwa ibingana nk'ibi nakoze. Rero nababwiye yuko ngiye guteka inkoko ebyiri, nawe murabibona isafuriya natetsemo ni nyinshi. Yes, rero mbere yuko umanza kuzikaranga, ubanza kuzibiza cyangwa se kuzitogosa zikabira nk'iminota 30 kugira ngo zibanze kugira ute, zibanze zishye. Ubu rero aha ngaha ziri, ngiye kuziterura kuri iyi mbabura, hanyuma nifashishije iyi rushe ndajya nzigira ute, ndatereka iyi safuriya ku mbabura mere nk'ugiye kuzikamura ariko kuzikaranga, ariko nakoresheje amavuta, kuko burya n'inkoko nayo ubwayo yigirira iki? Yigirira amavuta. Hari uburyo bwo kuzumutsa kugira ngo nidushyiramo ibirungo byacu bigere bihite bigira ute, bihite byinjiramo neza. Ibirungo byacu bigira ute, byinjiremo neza. Thank you.
voka ukaziteretse cyangwa se ubonye ko zagize ute zumutse. Tugaragure ahandi wowe ubona ko zagize ute. Ma rero inyuma zacu zamaze kumuka, noneho twashyiramo bya birungo tutarashyiramo iki amavuta kuvanga. Kuvanga hanyuma umaze kuvanga utwagira ute ubu twapfundikira tunategereza kugira ngo ibirungo byacu hanyuma hatugeze. Rero nibutse ko inyama ubanza kuzitogesa ugashyiramo n'umunyu, ubu hatugeze noneho twashyiramo iki, twashyiramo amavuta kuko ibintu twakoraga kuva kare nta mavuta yari arimo. Hanyuma twamara gushyiramo amavuta yacu tukagira ute n'ubundi turaza kuvanga n'ubundi kugenda ajyamo. Ahangaha noneho twashyiramo iki, twashyiramo agasasomati kacu gake kubera ko turaza gushyiramo n'inyanya, noneho tugiye gutangira gushyiramo iki ibirungo byacu. Ntabwo turaza gushyiramo inyanya, tuba twifashishije iki sesitomate gakeya. Nako yatumye ibara rigira ute, rihinduka. Twashyiramo iki za nyanya zacu, gushyiramo inyanya zacu tuba dupfundikira kugira ngo nazo zishye. Inyanya nazo akanya ko gutegereza ko zagira, nazo zamaze kugira, inyanya zacu nazo zamaze gushya. Thank you.
twashyiramo amanda yacu yo mu nkoko, ahangaha tugiye gushyiramo black pepper. Igice cy'ikiyiko kirahagije, kirimo soya sosi, akayiko kamwe n'igice. Hanyuma tuvange, hanyuma rero nk'uko muri kubibona inkoko yacu yatangiye kuba mbese igeze igihe cyo kuba yaribwa. Nk'uko nayabwiye rero, iyo umaze gushyiramo ibirungo ugeze kuri sitepu, mbese ubona ko zatangiye guhindura ibara uhavanga, kugira ngo ya nkoko yacu igende yinjira mu birungo gake gakeya. Turi kuvanga kugira ngo inkoko yacu yinjire mu birungo neza, hanyuma ibirungo byacu byamaze kujyamo. Ubu twashyiramo agasosi gake cyane, ubundi tukamira umwanya muto, kuko ibindi byose tuba twabikoze, tugategereza tukarya. Ngayo nguko, nawe nushaka gutegura inkoko ni uko uzabigenza, ubundi ukaryoherwa wowe n'umuryango wawe.